haleluya, haleluya. Twongeye kugushima Mana nziza, twongeye kugushima Mana ikomeye, twongeye kugushima Mana itaburi kubigenza, twongeye kugushima Mana irinda, twongeye kugushima Mana idukunda. Iki ni igitondo cyiza cy'umugisha ku buzima bwacu, iki ni igitondo kitazongera kugaruka, iki ni igitondo Mwami tutazongera kubona. Niyo mpamvu tubyutse tugushima Mwami, tuje kugushima Data, tuje kugushima kuko uri Imana yo gushimwa, tuje kugushima ku mirimo ikomeye wakoze. Minsi itambutse wakoze ibikomeye, igihe gitambutse wakoze ibikomeye. Tuje kugushima kuko watubereye Imana, tuje kugushima. Reka tugushimisha imitima yacu, imitima yacu yabonye imbaraga zawe, imitima yacu yabonye urukundo rwawe. Tuje kugushima ko wabaye mu ruhande rwacu, tuje kugushima ko waturinze. Icyubahiro ni icyawe Mwami. Imbaraga zacu ntacyo zakora, ubutunzi bwacu ntacyo bwakora, ubwenge bwacu ntacyo bwakora. Tuje kugushima kuko niwe Imana ishobora byose. Tuje kugushima. Ijambo riravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyega. Tuje kugushima ko hari byinshi byatunyeganyeje mu minsi itambutse, byaratunyeganyeje mu masaha ise, hari ibyatunyeganyeje, hari ibyanyeganyeje imitima yacu, hari ibyanyeganyeje mu matwi yacu, hari inkuru zaje ziratunyeganyeza, ariko turagushimye ko twakwiringiye kandi tukabona kugira neza kwawe. Turacyagushima Mana, turagushimye, tuzindutse tuje kugushima. Turagushimye ko twongeye umwuka wo kubaho, turagushimye ko tukiri guhumeka umwuka wawe. Turagushimye Mwami mwiza, iki gitondo turagushimye. Wongere wakira amashimwe yacu, wongera wakira amashimwe yacu Murengezi. Tuje kukwinginga ngo wakira amashimwe yacu, aya mashimwe yacu aza kubera umubavu uhumura Mwami. Warahabaye Mwami, wahabaye mu masaha ise, wahabaye Mwami, wahabaye. Hari ingabo nyinshi Mwami zapfuye kubera twebwe. Tuje kugushima ko wasibye inzobo, tuje kugushima ko waduhaye imitima ikomeye, tuje kugushima ko wagiye imbere yacu. Warabidusezeranyije, uravuga ngo uzatujya imbere ahataringaniye haringanire. Hari aho twageze tubona birakomeye, ariko twabonye imbaraga zawe, twabonye ukuboko kwawe. Tuje kugushima kubw'ikiganza cyawe cyiza. Ibyo twabonye byose twabitewe n'ikiganza cyawe cyiza cyari kuri twe Mwami. Uko ni ku mugaragu wawe Nehemiya yavuze, aravuga ngo ibyo byose nabitewe n'ikiganza cyiza cyari kindiho. Nanjye Deborah navuga ngo nabitewe n'ikiganza cyiza. Ndagushimye kubw'umugisha wampaye. Riborekeriyo riyamonia moria kasiriya baria kataralabo urakererebo. Zamura ishimwe aka kanya, zamura ishimwe umutima wawe. Ibuka ikimana yagukoreye, nurangiza uzamura ishimwe. Zamura ishimwe uyiha amashyi menshi, zamura ishimwe uyivugiriza impundu, zamura ishimwe uyizamurira amaboko uyibwire ngo nushimwe, nushimwe. Ntacyo nari kubona udahari, ntacyo nari gushobora udahari, ntacyo nari kwigezaho udahari, ntaho nari gutambuka udahari, ntaho nari kunyura udahari, ntabwo nari kwemerwa udahari, ntabwo nari gukundwa udahari, ntabwo nari gushanga udahari. Bwira Imana ngo nuko wahabaye, bwira Imana ngo nuko wahabaye. Ongera uvuge cyane ngo nuko wahabaye. Atuza akanwa kawe uvuga ngo wahabaye. Wahabaye Mwami, wahabaye amasaha atambutse, wahabaye mu minsi itambutse, wahabaye mu mezi atambutse, wahabaye mu myaka itambutse. Bwira Imana ngo warahabaye. Zamura akanwa kawe uvuga ngo nuko wahabaye. Atuza akanwa kawe uvuga ngo nuko wahabaye. Warahabaye imiryango yanjye iriho, warahabaye inzu yanjye iriho, warahabaye ibyampigaga byari byinshi, byari kunyica byari byinshi. Rabarakaria rakaria baria barakiria babo urekoria basire koria baba. Zamura ijwi ryawe ushima Imana. Hari abantu bakumvishe ibyo byose wabitewe n'Imana yagutanze kugerayo. Bwira Imana ngo wakoze ko watumye banyumva, bwira Imana ngo wakoze ko watumye banyemera, bwira Imana ngo wakoze ko watumye bampa umwanya. Zamura akanwa kawe we, uzamura uvuga ngo ni wowe wabikoze Mwami. Nushimwe ko wabikoze,
nushimwe. Zamura akanwa kawe ushima Imana, aturana akanwa kawe ubwira Imana ngo shimwa, shimwa mwami mwiza, shimwa ko wabaye mu ruhande rwanjye, shimwa ko ababisha bari benshi, iyo utaba mu ruhande rwanjye ababisha banjye bose baba bamize bunguri. Shima Imana ko yabaye mu ruhande rwawe, aho uri shima Imana, fata umwanya ushima Imana. Shima Imana yagukijije ibyo ureba, yagukije n'ibyo utareba. Fata umwanya ushima Imana, ubwire ngo baba bamize bunguri, hariya mba nahaguye, hariya mba nahasebeye, hariya mba nakozwe n'isoni, ariko wahabaye nk'Imana. Fata umwanya ushima Imana. Shima Imana ko yahabaye, shima Imana ku byo yakoze, shima Imana ku byo yakugejejeho. Hari aho wabona gutari uri gutambuka, ariko wahatambutse. Shima Imana ku bwenge bwayo yaguhaye. Fata umwanya ushima Imana, zamura akanwa kawe ushima Imana. Shima Imana ngo wampaye ubwenge. Hari abandi uyu munsi badafite ubwenge, hari abandi batazi ibyo bari gukora. Shima Imana ko yaguhaye ubwenge bwayo. Shima Imana ko ibyo wageze hari ukubera ubwenge bwayo. Shima Imana, shima Imana, umutima wawe nushima Imana. Iki gitondo tuba tuzindutse guharura, rebosire kiribo. Ntiwirengagize ko hari abavuye mu mwuka, ntiwirengagize ko hari abandi bari muri koma, ntiwirengagize ko uyu munsi hari abandi batabashije kuvuga, ntiwirengagize ko hari abari muri situasiyo batabasha gushima, ariko wowe ubashije kuba uri kumwe natwe aya masaha muri second chance. Aya nandi mahirwe Imana iduhaye, igihenze n'uwo mwuka uramukanye, igihenze n'uwo mwuka ufite. Shima Imana kubw'uwo mwuka. Hari abandi bamaze kugera ahacecekerwa, hari abandi bari muri koma, hari abandi bamaze kwinjira muri morgue. Shima Imana we kuri guhumeka. Rabarika rababasandele koria basika ya babo Riko sondele ya mashira raisandele bo urakarabo. Fata umwanya ushima Imana kubw'amafunguro yaguhaye. Hari abandi batabashije kuyabona, wowe ushima Imana. Wewe wariye inshuro izo wariye, shima Imana. Wewe wariye uko utabishakaga ariko warariye, wewe wariye inshuro imwe ariko warariye. Bwira Imana ngo ushimwe kubw'amafunguro wampaye. Urabazarakiri borofayi. Hari igihe wibwira ko ari wowe, hari igihe wibwira ko ari imbaraga zawe, hari igihe wibwira ko ari ubutunzi bwawe, ariko uyu munsi hari abafite ubutunzi bananiwe kurya, hari abari mu masonde, hari abatabasha kubirya, hari abatabasha kubibona, hari ababibona ntibabirye, hari ababaganga babibujije. Wowe ukibasha kubirya, shima Imana. Shima Imana ko wabiriye. Shima Imana, shima Imana, shima Imana, shima Imana, shima Imana. Satani yigutera ngo ubone ko nta shimwe ufite, kuba uri muzima nishimwe. Yiguterera ku kigeragezo umazemo iminsi, urabazerekerebo. Bwira Imana ngo nushimwe, nushimwe, nushimwe. Urakasereborefai. Bwira Imana ngo nushimwe, bwira Imana ngo nushimwe, nushimwe, nushimwe. Orakaraya barakirebo. Nushimwe ko wantambukije, nushimwe ko wabigenjeje kuriya. Urakasararabo. Nushimwe ko hari abangarukiye, nushimwe ko hari abangarukiye. Shima Imana we hari abari barakuvuyeho, ariko uyu munsi ukaba wongeye kumva telefone y'umugisha, uyu munsi ukaba wongeye kubona abakugarukira. Fata umwanya ushima Imana, fata umwanya ushima Imana, fata umwanya ushima Imana. Umutima wawe nushima Imana, umutima wawe nushima Imana ibyo yagukoreye, umutima wawe nushima Imana. Shima Imana kurara mu nzu. Hari abandi mufite imyaka nk'iyo mungana, ariko uyu munsi barara mu muhanda, uyu munsi ntawe bafiteho kurara. Shima Imana ko waraye mu nzu. Shima Imana, shima Imana kuri muzima. Ndakwinginze ngo nushima Imana. Nyamara buri wese mu ruhande rwe afite ishimwe, nyamara uyu munota ufite ishimwe. Reka nkubwire ngo shima Imana. Shima Imana higejeje ikora. Shima Imana ku byo yakurinze, shima Imana ku byo yagutambukije, shima Imana ku ntambara yakurwaniriye. Shima Imana, shima Imana. Haleluya, oh haleluya, haleluya. Urabazindere ya munirebo. Iki gitondo ni igitondo tuzinduka duharura, ni igitondo tuzinduka duharura. Rikesererebo. Jambo riravuga ngo ibyakera mwe kubyibuka. Reka nkwinginge wo kugira ibindi byinshi wibuka. Icyo wibuka noneho n'ukuri guhumeka. Shima Imana gusa kubyutsa uhumeka, ibindi byose birakurikira umwuka ufite. Aya nandi mahirwe uhawe, wewe wageze muri second chance. Aya nandi mahirwe uhawe, aya ni amahirwe
mahirwe akomeye, aya nandi mahirwe adasanzwe, ni amahirwe ibyasenyutse byakongera kubakika, ni amahirwe uhawe yo kongera kwitekerezaho, ni amahirwe uhawe yo kumenya aho ibindi byapfiriye, ni amahirwe uhawe yo gusana ibyasenyutse, n'andi mahirwe uhawe yo kongera kwemerwa, n'andi mahirwe uhawe yo kongera gushakwa, n'andi mahirwe uhawe yo kongera kwinjira hari haranze ko hinjira, n'ayandi mahirwe uhawe urabarakasari ya bobo, n'andi mahirwe uhawe urakaserere vore krayi yo gusubukuraho wari waragejeje, n'andi mahirwe uhawe yo kurebore kiribo yo gusohoza inzozi zawe, n'andi mahirwe uhawe urakarabere faya, n'andi mahirwe uhawe yo guhamya Imana, n'andi mahirwe uhawe yo kuvuga imirimo ye, n'andi mahirwe uhawe. Shima Imana ko iguhaye ayo mahirwe, shima Imana ko iguhaye ayo mahirwe, ushima Imana, ntago wabura icyo ushima Imana, ntago wabura icyo ushima Imana. Bwira umutima wawe ngo umutima wanjye shima Imana, umutima wawe nushima Imana, umutima wawe niwuzuremo amashimwe. Muri iki gitondo harura ibyo Satani yashizeho, harura amajwi yose, harura ibiriho byose, maze wuzuza amashimwe mu mutima wawe. Nta kindi kinezeza Imana, nta kindi Imana irya, nta kindi Imana ikunda, ikunda umutima ushima, ikunda umutima ushima. Ako ngako uri kwita gasuzuguritse wabona ariko ganejeje Imana, iryo shimwe ritoya wowe uri kubona ritoya wabona ari rwo rufunguzo rw'ibisubizo, ibyo ngibyo ubona bitagaragara wabona ari byo biri bunezeza umutima w'Imana. Fata umwanya ushima Imana, fata umwanya ushima Imana. Robele grovezra ahigejeje ikora nishimwe, urakasarabiri vora gra, Imana yacu nishimwe. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Urabaragerevo, uyu munsi ni umunsi udasanzwe mu izina rya Yesu. Reka nkwinginge cyane, nkwinginge cyane ubwira Imana ngo mbabarira. Fata umwanya ubwira Imana ngo mbabarira, fata umwanya ubwira Imana ngo mbabarira, mbabarira. Atuza akanwa kawe uvuge ngo mbabarira, mbabarira, mbabarira. Iki gitondo nzindutse nkubwira ngo mbabarira. Ahari ejo nakoze ibidakwiriye, ahari ejo nakoze ibidahuye n'amategeko yawe, nisha amateka n'amategeko yawe. Bwira Imana ngo mbabarira, bwira Imana ngo mbabarira. Mbabarira mu mvugo navuzemo, mbabarira uko nitwaye, mbabarira uko nagenze. Reka nkwinginge wowe turi kumwe, ntukagire isengesho ugira udasabye Imana imbabazi. Mbabazi z'Imana nizo zitubeshejeho, mbabazi z'Imana nizo ziduhagaritse. Ongera ubwira Imana ngo mbabarira. Hari igihe waba warahuye n'ibyaha by'inyongozabugingo, nitwatwaha wita duto na duto, twatundi wakoze wikinira, ariko nta cyaha gito imbere y'Imana. Ongera ubwira Imana ngo mbabarira. Uyu ni umunsi udasanzwe, ni umunsi uhetse ibisubizo byawo, ni umunsi uhetse ibitangaza byawo, ni umunsi uhetse amasezerano yawo. Ijambo riravuga ngo mujye musaba ibyo kurya byanyu by'uyu munsi. Uyu munsi hari ibyo kurya byacu, uyu munsi hari ibisubizo byacu, uyu munsi hari umunezero wacu, hari ibyawe by'uyu munsi. Ariko wongere wibuke ko Imana yacu yera, Imana yacu irera, Imana yacu irakiranuka, Imana yacu yanga ikizira, yanga icyaha. Ararararara koriborekerebo. Bwira Imana ngo mbabarira, mbabarira aho nakiraniwe, mbabarira mu minsi itambutse narakiraniwe, ayi mu mivugire yanjye narakiraniwe, mu mikorere yanjye narakiraniwe, ahari nakoze ibitakunezeza, amaraso yawe nanyeze. Ijambo riravuga ngo hahirwa, haleluya, haleluya, hahirwa abababarirwa ibyaha byabo, ngo amaraso y'umwana w'intama w'Imana agatwikira ibicumuro byabo. Bibiliya iravuga ngo abo nibo bahiriwe. Aha ni mu yandi mahirwe, niba ubabariye ibyaha uracyafite andi mahirwe. Haleluya. Hahirwa abababarirwa ibyaha. Igihe cyose uzibona muri second chance, ujye uharanira kubabarirwa, ujye uharanira kubabarirwa, kuko nibwo uzitwa uhiriwe. Haleluya. Hahirwa, hahirwa. Ntabwo hahirwa abatunzi cyane, ntabwo hahirwa abakire cyane, ntabwo hahirwa bize cyane, ntabwo hahirwa abandi abo bose wumva, abo watekereza. Hahirwa abababarirwa ibyaha, kuko abo nibo bazaganira n'Umwami, abo nibo bazegerana n'Umwami, abo ngabo nibo bazanezeza umutima w'Umwami. Bwira Imana ikubabarire,
Imana ikubabarire. Satana dutegera mu tuntu duto duto, Satana dutegera mu bo dukorana, Satana dutegera mu bo tubana, Satana dutegera mu bo twirirwana. Umunsi w'ejo wasanga hari aho yagutegeye, ariko bwira umwami ngo mbabarira. Atuza akanwa kawe uvuge ngo mbabarira. Niba hari icyaha wumva kije ku mutima wawe, cyature. Niba ari kubeshya uvuga ngo mbabarira kubeshya. Mbabarira bya byaha byose bije ku mutima wawe, ibyo n'ubyature ibyo byaha uvuga ngo mbabarira. Uku ni ukwinginga kandi tuzinduka duharura. Ntabwo waharura utabanje guharura ibyaha, ntabwo waharura utabanje guharura ibizira. Harura ibyo bintu bituma udahura n'Imana, harura ibyo bintu byagiye hagati yawe n'Imana. Nta kindi cyatuma udahura n'Imana uretse icyaha, nta kindi cyatuma uyu munsi utumvirwa uretse icyaha, nta kindi cyatuma Imana itakwishimira uretse icyaha. Harura icyo cyaha, harura kuvuga nabi, harura gutongana, harura kubeshya, harura ubwo bwibone, harura ko gasuzuguro, harura ubwo buhehesi, harura ubwo busambanyi, harura ibyo bisindisha, harura ibyo kunywa inzoga, ibyo byose nubiharure. Harura kwivovota, kwitotomba. Sinzi icyaha wumva cyaje ku mutima, icyo nugiharure. Aka kanya nugiharure, amaraso ya Yesu agiharure mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wowe uzajya uzindukana natwe. Nta kindi cyatuma uyu munsi Imana twishimira nuko tubanza tugaharura ibyaha, nuko duharura ibyaha. Amasezerano wuzuranye ibyaha, sinzi ahajya, sinzi ahazava. Oya robo roko sekerebo. Inginga mwuka wera udahishwa, inginga mwuka wera utabeshwa, inginga mwuka wera kwibutse, mwuka wera bwira mwuka wera ngo nyibutsa ibyaha nacumujwe akanwa kanjye, ibyaha nacumurishije intoki zanjye, ibyaha nacumurishije amaso yanjye. Mwuka wera nyibutsa ibyaha nacumurishije umutima wanjye. Mwuka wera nyibutsa ibyaha nacumurishije intekerezo zanjye. Mwuka wera nyingingira, mwuka wera nsengera. Bwira mwuka wera, ijambo ravuga ngo muzashobozwa byose. Mwuka wera nabamanukira iyi saha. Mwuka wera akumanukira kubwira igituma Imana itakwishimira, igituma Imana itakubona, igituma Imana itagurabarikiribo, itakwandika mu gitabo cy'ubugingo. Bwira Imana ngo mbabarira, bwira Imana ngo mbabarira. Mbabarira bwira Imana ngo mbabarira aho nacumuye. Mbabarira uko mbona bitakunejeje. Bwira Imana ngo mbabarira. Atuza akanwa kawe ubwira Imana ngo mbabarira. Atuza akanwa kawe ubwira Imana ngo mbabarira. Wowe turi kumwe iki gitondo, harura ubwira Imana ngo mbabarira. Bwira Imana ngo mbabarira, bwira Imana ngo mbabarira mu izina rya Yesu Kristo. Bwira Imana ngo mbabarira. Ribosika taibo rifosere kirebo irababa sere kosireho rikoribore fara kirebo. Wowe ucumura uri mu mabrage, wowe ucumura uri gutera inkuru, rikosopere yakosikaya mama senterebo rofa rikosirai brefora taizere cry iyabasikara yababa sentererebo irikoserere faide prai. Wowe uri gucumuzwa no gutinda kw'amasezerano, rofa rakirebo bore fai roterere bore faize cry. Wowe uri gucumuzwa no kwishyira hejuru, wowe uri gucumuzwa n'ubuzima. Bwira Imana ngo mbabarira, bwira Imana ngo mbabarira. Amaraso yawe natwikira ibyaha byanjye byose, amaraso yawe nankureho ikizira cyose. Amaraso yawe urakasarara koreboreke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu byahishuwe haravuga ngo bariya ni bande, ngo nuko marayika aravuga ngo bariya ni babandi bamesheye ibishura byabo muri ya maraso. Nyemerera iki gitondo tubanze dufura ibishura byacu mu izina rya Yesu, muri ya maraso ya Yesu Kristo. Reka bariho dufura ibishura byacu, aho
aho tugenda hahura n'ibizinga, aho twicara hahura n'ibizinga, abo duhura nabo barabyanduza. Reka dufurere poseke tararabo, roko serereke tarabo, wa mwenda wawe wanduye, ngo marayika arabore kirebo, ngo ubwo yamanukiraga umugabo witwa Yosuwa, Satani atangiye kuzamura ibirego, ngo umuntu uko araza mukuramo umwambaro w'ibizinga, ngo amwambike undi mwambaro. Reka serere foreke taya, reka mu maraso ya Yesu ariho tuvuguta imyambaro yacu, nitwambara imyambaro yera. Haleluya. Rofere kosrai brefa omeni yasrai do prerevo ritrofere gloire. Ijambo riravuga ngo nuko Yesu azamuka ku musozi, ngo ageze hejuru ku musozi, ngo nuko imyambaro ye ngo yuzura kwera kwinshi, ngo ku buryo nta mumeshi wabasha kuyimesa. Iyo ugiye guhura n'Imana, saba Imana yinginga ifura imyambaro yawe, ivugute muri ya maraso ya Yesu Kristo, ya maraso aba ariho uvugutira imyambaro yawe. Oh haleluya. Shimwa Yesu mwiza. Zinduka uharura icyagutandukanya n'Imana. Bwira Imana ngo ndaharura ikintu cyose cyatambika imbere yanjye, ndaharura icyaha cyose Satani yashyira hagati yanjye nawe, ndaharura icyatuma ntakira amasezerano, ndaharura icyatuma ntinjira mu mugisha wanjye, ndaharura icyatuma ujya kure yanjye. Icyo cyose ndagiharuye mu izina rya Yesu. Icyatuma ntumvirwa uyu munsi ndaharura, icyatuma rebore. Shimwa Mwuka Wera, shimwa Mwuka Wera, shimwa Mwuka Wera, shimwa Mwuka Wera. Oh haleluya, haleluya. Ngo amasezerano yose uko Imana iyatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Haleluya. Ongera ubwira Imana ngo amasezerano yose, amasezerano y'Imana n'Imana iyatanga. Ibyanjye byasohoye, ndabizi ko ari wowe wabimpaye, ndabizi ko nibikiri inyuma ari wowe uzabimpa. Amasezerano yose mfite ni wowe wayampaye. Iki gitondo nongeye kuza imbere yawe, ndakubwira ngo amasezerano yose ni wowe wayampaye, ayo yose ni wowe wayampaye, kandi nta kindi gikomeza ayo masezerano uretse amaraso yawe. Nahisi yavaho n'ibiriho byose, kwizera kuzatuma ayo masezerano asohora. Byatuza akanwa kawe, nurangiza ubwira Imana ngo aho ubona ntagize kwizera, aho nagize kwizera guke bitewe n'imiruho n'imihate, bitewe no gutinda mu kigeragezo, bitewe no gutinda kuri uyu musozi, bitewe n'ubu buzima ndimo, bitewe n'uko mpagaze, bitewe n'amagambo mabi numva, aho nagize kwizera guke, Data numbabarire kutizera, numbabarire kwizera guke nagize. Inginga Imana uyibwire ngo mbabarira kutizera. Koribore ketalarabo rakoserere kwetererebo sikarabo rikosokori ya mashentere ya baba senkere ya baba urekosere ya mondere ya buri ya kisararabo rota sisarabonderebo. Bwira Imana ngo mbabarira kutizera, bitewe n'ibyo nanyuzemo, bitewe n'uko Satani yansabye, bitewe n'ibyo nahagazemo, bitewe babarira kutizera Mwami. Mbabarira aho nacogoye mu kutizera, mbabarira Mwami kwizera guke nagize mu izina rya Yesu, aho Mwuka Wera ndega kutizera. Iki gitondo nsabye imbabazi kutizera. Bibiliya iravuga ngo utizera ntanezeza umutima w'Imana. Urakasaraborefa, aho ntagize kwizera bigatuma umutima utanyishimira. Mwami mbisabiye imbabazi, Mwami. Revo sara kosara robe se kosara bashikari ya borefa
ruka ibosintere ya mashentere ya kotra here kosentere ya basekere ya mashita riko sokori ya mantere ya mashintrebo hiya bosi ya baba sentere ya kusarara borefa data o menere foreta data dusukira imbaraga zo kwizera ndi kumwe na bene data turaha dusukira imbaraga zo kwizera ongera dusukira imbaraga zo kwizera tuje muri iki gitondo tukwinginga duha imbaraga zo kwizera niwe Mana yonyine yaduha imbaraga zo kwizera niwe Mana yonyine yo kwizerwa urakasararabore fararakiribo Mana duhungiye imbere yawe tuje ngo ongera dusuka imbaraga zo kwizera hari ibyanyuze mu matwi yacu bigabanya kwizera urakasariya bareko serebo inginga Imana ikuzuza imbaraga zo kwizera ongera ubwira Imana iguha imbaraga zo kwizera ibyo amaso yawe yabonye byagiye bigabanya kwizera ibyo amatwi yawe yumvishe ibyo umutima wawe wakiriye ibitekerezo byinshi byakujyanye kure kwizera kugenda kugabanuka ariko muri iki gitondo bwira Imana ngo mpa imbaraga zo kwizera aha tuba turi kwinginga bwira Imana ngo mpa imbaraga zo kwizera mu minsi nsigaje nyongera imbaraga zo kwizera mu masaha nsigaje nyongera imbaraga zo kwizera nzi ibyo narwanye nabyo nzi ibyo nanyuzemo nzi ibyo natsinze ariko ibiri imbere sindabimenya ongera unyuzuza imbaraga zo kwizera ongera roborakasararabo rikosorokotararabo Mwuka Wera dusukira imbaraga zo kwizera Mwuka Wera dusukira imbaraga zo kwizera rokoserere faya buri wese mwami muri aka kanya rokoserere farakatarabo musukira imbaraga zo kwizera buri wese uri kuri iki gicaniro niyakira imbaraga zo kwizera rokoserere farakoserebo buri wese uri kuri iki gicaniro niyakira imbaraga zo kwizera rokoserere farakerebo niyakira imbaraga zo kwizera muri ibi bihe mwami niyakira imbaraga zo kwizera rokoserere fararabo buri wese wazindukiye imbere yawe niyakira imbaraga zo kwizera niyakira imbaraga zo kwizera buri wese upfukamye imbere yawe buri wese wicaye imbere yawe rokararakerebo rotararabo refaya acira imbaraga zo kwizera acira imbaraga nshya mu kwizera acira amavuta yo kwizera acira amavuta yo kwizera rotosokori yababarekerebo acira amavuta yo kwizera shimwa Yesu shimwa Yesu shimwa Mwuka Wera haleluya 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 Mana iguha umugisha zalabele vosikala borafa emosikala bravo srabele gravo sai lantose profere cobra varagra hari ibintu bigiye guhinduka mu ruhande rwawe robeso kotararaborefa hari imisozi igiye gutenguka imbere yawe robeso krafosirere kotrareborefa hari ibintu bigiye guhinduka hari ibintu amaso yawe agiye kubona bihinduka rokoserere faragrore borefa hari ibintu byari biri kure ariko aka kanya iki gitondo hari ibintu Imana yigije imbere roteserere foredosi katarabo kubwira isengesho hari ibintu ugiye kubona byihuse ku buzima bwawe haleluya haleluya shimwa Mwuka Wera shimwa Mwuka Wera shimwa Mwuka Wera Mana ibaha umugisha mwebwe tuzindukanye muri iyi zinduka uharure murabizi ko ni igihe cyo kuzinduka tugaharura ibituma tutagenda tugaharura inzira iyo umuntu ari guharura inzira nuko abashaka kugenda iyo umuntu ari guharura inzira nuko abashaka kugira aho yinjira iyo umuntu ari guharura inzira nuko aba afite misiyo iyo umuntu ari guharura inzira nuko hari ibyo yiteguye iyo umuntu ari guharura inzira nuko hari abashyitsi yiteguye haleluya aha rero turimo guharura inzira Imana ishimwe cyane nawe uje ari ubwa mbere turabizi ko
hari buri munsi turiho turabona abashyitsi baza turakwakiriye muri second chance ministry wiyatureho ngo ndi umunyamahirwe. Igihe cyose uzajya wicara aha, igihe cyose uzajya winjira muri iyi ministry, ijambo rya mbere uzajya uvuga ngo ndi umunyamahirwe. Ibyo uzajya wiyaturaho bizajya bikubaho, vuga ngo ndi umunyamahirwe. Nubona uri umunyamahirwe uko turi gusenga, oherereza abantu benshi, oherereza abantu benshi, oherereza abantu benshi. Uko ugenda ohereza abantu benshi niko imiryango yawe nawe ugenda ifunguka, kuko uragenda wifuriza abantu benshi amahirwe, ariko Imana nawe ugenda igusukaho imvura y'amahirwe, ariko Imana igenda igusukaho guhemburwa. Shaka abantu babiri woherereza, uvuge ngo injira mu yandi mahirwe. Shaka abantu ubwira ngo uri umunyamahirwe. Buri munsi ujye ugira umuntu mushya ubwira ngo uri umunyamahirwe. Ropele kosekererebo, rotarasire kerebo. Injiza umuntu mubwire ngo umva injira mu yandi mahirwe. Rota sararabire kerebo, urakasararabore cry borefa, urakasararabere fora cry. Uko ugenda ubikora hari inyenyeri zizagenda zifunguka. Rota sakori ya borefa, hari iminyururu izagenda icagagurika. Rote sekori ya mwene kora payabo, hari inzugi zizagenda zifunguka. Rota sekrere borefa, hari ibizagenda byemera. Hallelujah. Gira umuntu buri munsi ushaka umuntu ubwira ngo uri umunyamahirwe. Uri umunyamahirwe. Ukubwira umuntu ngo uri umunyamahirwe ni kugenda uzamuka, ni kugenda uzamuka. Mwuka Wera arambwiye ngo irabore fara kiribo. Buri munsi Deborah ujye ubwira abantu benshi ngo ni abanyamahirwe. Ukubwira abantu benshi ngo ni abanyamahirwe niko bagenda bakuzamura, bakuzamura bagutereka ku munara w'amahirwe. Hari igihe isi izamenya ko uri umunyamahirwe. Niyo mpamvu nanjye nkubwira ngo ndi umunyamahirwe, ndi umunyamahirwe. Nawe reba abantu 10, 20, 50 babwire ngo muri abanyamahirwe, muri abanyamahirwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zandererefo, rotsetererefo, leposa karabo. Uyu munsi levora gra, imai santo refa, lotra salabra. Hallelujah, hallelujah. Ndimo ndumva hari imbaraga nyinshi, hari imbaraga nyinshi zamanutse gusenya, hari imbaraga nyinshi zamanutse kurimbura, hari imbaraga nyinshi zamanutse gukuraho, hari imbaraga nyinshi zamanutse urakasatarabo. Nge nawe hari ibintu tugiye kurimbura. Mariko 13, Mariko 13 ku murongo wa 23. Mariko 13 umurongo wa 23 aravuga ngo ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Hallelujah, hallelujah. Ropese kerebo, hallelujah, raparaketaya. Hallelujah, hallelujah. Ndikumva tera, hallelujah, rabasakatarabo. Hallelujah, rapasakatarabo. Hallelujah, rapasakatarabo. Hallelujah, rabasakatarabo. Hallelujah, rabasakatarabo. Hallelujah, rabasakatarabo. Izo hallelujah uburyo uzizeyemo nibyo biri bukuberemo. Hallelujah. Niba wizeye ko ari isasu riraba isasu, niba wizeye ko ari fire riraba umuriro, niba wizeye, hallelujah. Ndababwira ukuri, ni data wari wirahiriye. Ndababwira ukuri, ndababwira ukuri, hallelujah. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira, ijambo riravuga wabwira, wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja. Kabiri, ntashidikanye. Icyambere wabwira, kabiri ntashidikanye, gatatu yizeye. Icyambere ni ukuvuga, kabiri ni ukudashidikanya, gatatu ni ukwizera. Imana itugirire neza. Reka dusome mu Migani, Migani 18. Imigani 18 umurongo wa 21 uravuga ngo ururimi nirwo rwica kandi nirwo rukiza, abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana. Haleluya. Ururimi nirwo rwica kandi nirwo rukiza, abarutunga bazatungwa n'icyo rugira gute
ruzana. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ibuka ko Imana ishimwe cyane. Imana itugirire neza. Iki gitondo ndashaka ko wibuka kukwiye gufata umwanya. Buri gitondo ukwiye gufata umwanya, buri saha ukwiye gufata umwanya, aho ugenda ufata umwanya. Wibuke ko muri Kristo tugomba kuzura imbaraga zo kwatura. Imbaraga zidukiza ziri ku rurimi rwacu. Ururimi rwacu ni rwo rwica kandi ni rwo rukiza. Abarukunda bazarutungwa n'ibyo ruzana. Haleluya. Muri Kristo Yesu imbaraga zacu ziri ku rurimi. Wowe uri kunkurikira, ku rurimi rwawe hari inkota, ku rurimi rwawe hari igifaro, ku rurimi rwawe hari faya. Ku rurimi rwawe hari umuriro, hari byose, hari ibikwica, hari n'ibigukiza. Haleluya. Uzafata umwanya. Haleluya. Birakwiriye gufata umwanya muri ubu buzima ukagira ibyo uwatura ku buzima bwawe. Haleluya. Kandi ndashaka ko waturushiza amanga, watura ushize amanga. Iki gitondo tugiye guharura, hari ibintu tugiye guharura dukoresheje ururimi rwacu. Ku rurimi rwacu hariho kupa. Sakuza cyane uvuga uti kupa. Sakuza cyane uvuga uti nkoti katakata. Sakuza cyane uvuga uti suki harura. Sakuza cyane leboroko setararabo. Hari umuriro utwika, hari la kori boraka tararabo. Icyo ushaka kuri urwo rurimi nicyo uri buterekeho. Imana yacu ishimwe cyane. Oh, Imana yacu ishimwe. Ndashaka nkubwire ngo ni igihe cyo guhaguruka. Ni igihe cyo guhaguruka. Shaka umuntu ubwira ngo ni igihe cyo guhaguruka. Mu gihe isi kwereka ko ari ukwicara, mu gihe isi kwereka ko ntacyo ufite, mu gihe isi kwereka ko ntacyo ushoboye, mu gihe isi kwereka ko ushigaje igihe gito, mu gihe isi kwereka ko ntacyo uzongera kugeraho. Haleluya. Mu gihe isi kwereka ko iyo ndwara izakwica, mu gihe isi kwereka ko urwo rugo rutazakomera, mu gihe isi kwereka ko, haleluya, mu gihe isi kwereka ko ku kazi katazashoboka. Zinduka uvuge ngo birahinduka. Zinduka uharuke. Haguruka ubwira isi ngo ndakubwira ko bizashoboka. La bo rakarararabo totalalalalalabo rekeselelebo rafa. Ndakubwira ngo ni igihe cyo guhaguruka. Ni igihe cyo guhaguruka. Haguruka muri iyo surimo y'uburwayi. Haguruka. Bibiliya yavuze ngo nubwira uyu musozi, ndashaka ubwira uyu musozi w'uburwayi ubwira ngo nge ndakize. Umusozi w'uburwayi uvuga ngo nge nzarama mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Tinyuka, shiramanga uhaguruke. Shiramanga. Bibiliya yatubwiye ngo nitinyuka. Nushiramanga ukabwira uyu musozi. Icya mbere ni ukuvuga, cya kabiri udashidikanya. Muri wowe injira, muri wowe wambara imbaraga. Uwo muri kumwe afite imbaraga, uwo mugendana afite imbaraga. Gatatu, ugire kwizera. Ni igihe cyo guhaguruka. Haguruka muri iyo si y'uburwayi. Haguruka muri abo barwayi. Sohoka muri abo barwayi. Ratasakarabarabo ratesekerebo. Iki gitondo ndagusohora muri ubwo burwayi, ndagusohora muri uwo mubiri urwaye, ndagusohora muri iyo si irwaye, ndagusohora kuri icyo gitanda mu izina rya Yesu. Ndashaka ufatanye nanjye. Vuga ngo nge nzarama. Atuza akanwa kawe kuzarama. Iki gitondo byatuze bivuge rimwe. Nzarama. Kabiri nzarama. Gatatu nzarama. Gatanu nzarama. Vuga ngo nzarama. Nge Deborah nzarama. Rotaralalalabo rakasalalabo. Nanjye ndatura kuzarama. Nanjye ndatura kukize. Nanjye ndatura kubaye muzima. Nanjye ndatura kutakirwaye. Rotasakararabo. Ahari virusi habona ubuzima. Ahari virusi sohora hajye buzima. Mantala sakoria baraka sakatarabo. Ya kosararabo. Atuza akanwa kawe kuri umudakubitwa. Vuga ngo nge ntabwo nkubitwa. Vuga kuri umudakubitwa.
rimwe vuga kuri umudakubitwa rararara vuga kuri umudakubitwa ahura ibyatura ngo ndi umudakubitwa vuga kuri umudakubitwa lelelelebo ratsasasekelebo hari abantu bashaka gukubitisha amagambo hari abantu bashaka gukubitisha ibigeragezo hari abantu bashaka gukubitisha agasuzuguro hari abantu bashaka gukubitisha icyo bari cyo hari abantu bashaka gukubitisha ariko tuza kanwa kawe babwire ngo nge Deborah ndi umudakubitwa Yesu uri muri nge ntakubitwa Yesu uri muri nge ntakubitwa uyu munsi ntabwo nkubitwa ntabwo ndi gukubitwa n'inzara ntabwo ndi gukubitwa n'indwa ntabwo ndi gukubitwa n'ubukene ntabwo ndi gukubitwa nawe urakasakarabo wa musozi wawe gukubitwa tala kosokori ya baba nge ndi umudakubitwa atura ngo ndi umudakubitwa cyane ngo ndi umudakubitwa lele koshalabo rakasalarabo cyane ngo ndi umudakubitwa leposa karabo bwira bisakuze cyane dayimoni zimenye kuri umudakubitwa lakoselebo ibikugose bimenye kuri umudakubitwa repose kerebo abakuzi bamenye kudakubitwa rekose kerebo aho uri bukandagire bamenye kudakubitwa rota sakarabo inzu tuyemo imenye kudakubitwa ropesiri yababa aho wicara bamenye kudakubitwa rakoselebo ya sompelelevo nje ndi umudakubitwa ndatangaza ko ndi umudakubitwa ndabyatura ndi umudakubitwa sa la koshelelebo nanjye ndatura kuri umudakubitwa ndatura kuri umudakubitwa uyu munsi usizwa amavuta yo kudakubitwa uyu munsi usizwa amavuta yo kudakubitwa ibyarira pra ijambo rivuga ngo uburetwa bwose buzakurwaho no gusigwa uburetwa bw'abazima abadayimoni abagoma abagambanyi bizakurwaho no gusigwa iki gitondo ndagusiga amavuta yo kudakubitwa byari byiteguye kugukubita hasi nibyo nkubise hasi bari biteguye kugukubita hasi abo ngabo mbakubise hasi abari biteguye kujya hasi abo nibo shize hasi byashaka kugushyira hasi ibyo mbishize hasi aka kanya ndabishyira hasi rofarakendelebo uwo musozi wari wahagaze wabagukubita uwo nguwo ndawurimbuye uwo ndawusenye uwo ndawusenye uwo ndawushwanyaguje uwo ngukubise hasi kuko uri umudakubitwa ora prai la posrai varia basai hamai mama sankaya haya kosakaya bo riposakra fire la cry borefa vuga ngo ntabwo neshwa atura ngo ntabwo neshwa nje Deborah ntabwo neshwa ndabwira uyu musozi ngo ntabwo neshwa ila kararabo injira imbere y'icyo kigeragezo kibwira ngo ntabwo nesha cyature kutaneshwa kibwira ngo ntacuguneshwa mu izina rya Yesu Yesu uri muri njaranesha Yesu uri muri njaranesha bwira urwo rubanza ngo ntabwo neshwa bwira ubwo bushomeri ngo ntabwo neshwa bwira ibyo byose ngo ntabwo neshwa bwira ibiguhagaze imbere ubibwire ngo ntabwo neshwa abo atura kutaneshwa rakasakarabo ndumva imbaraga zo kutaneshwa Yesu uri muri wowe ntaneshwa Yesu ugendana nawe ntaneshwa Yesu ukorana nawe ntaneshwa Yesu wizeye ntaneshwa vugushiza amanga bivugushiza amanga bivuga ngo ntabwo neshwa ndatangaza ko ntaneshwa nje Deborah ntabwo neshwa rakasakatarabo iki gitondo ndabwira isi ko ntaneshwa iki gitondo ndabwira ikirere ko ntaneshwa iki gitondo ndabwira abangose ngo ntabwo neshwa abari bampagurukiye musubira inyuma nje ntabwo neshwa rakatalala yisalalala Yesu uri muri nge ntaneshwa Yesu uri muri nge ntaneshwa Yesu uri muri nge ntaneshwa byaturutu ntaneshwa vuga cyane ngo ntaneshwa Yesu uri muri nge ntaneshwa Yesu uri muri nge ntaneshwa ta la belegra ta ya sanselefo ta la kosikalalabo la bo hallelujah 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 shaka ko watura
atura kutazacogora. Avuga ngo nge ntabwo nzacogora. Bibwira uwo musozi uti ntabwo nzacogora. Nzakurimbura paka ntabwo nzacogora. Wa musozi w'ubugumba we ntabwo nzacogora. Wa musozi w'ubukene we ntabwo nzacogora. Atura kutazacogora. Buri gitondo uzawuharura, buri gitondo uzawurimbura, buri gitondo ubwire ngo nge ndi mudacogora. Ntabwo nzacogora. Ntabwo nzacogora. Ndakubwiye ngo shingukaho ntabwo nzacogora. Ndakubwiye ngo vaho ntabwo nzacogora. Shinguka utabwe mu nyanja. Shinguka utabwe mu nyanja. Rakatarabo. Nge ntabwo ncogora. Nge ntabwo ncogora. Nge ntabwo ncogora. Bivuga cyane ngo ntabwo ncogora. Sakuza cyane uti ntabwo ncogora. Tuyobo ntabwo ncogora. Na la bo. Wayobye ntabwo ncogora. Ntabwo ndi umunyantege nke. Nge ntabwo ndi umunyantege nke. Nge ntabwo ndi umunyantege nke. Yesu uri muri nge ni umunyembaraga. Data uri muri nge ni umunyembaraga. Ikorera muri nge ni inyembaraga. Ntabwo ncogora. Ntabwo ncika intege. Labo salagra lelebo lerasra lebasra lavosra lepasala farakirabo lokosra iburafai. Gira ngo ntabwo nyeganyezwa. Ntabwo nyeganyezwa. Ntabwo nyeganyezwa. Nge ntabwo nyeganyezwa. Ntabwo nyeganyezwa. Ntabwo nyeganyezwa. Ntabwo nyeganyezwa. Bivuga cyane uti ntabwo nyeganyezwa. Loke celebrai. Uri muri nge nta nyeganyezwa. Ukorera muri nge nta nyeganyega. Uri muri nge utuye muri nge ntabwo anyeganyega. Haleluya, haleluya. Ntacyo uhomba mu gushira amanga. Shira amanga wature. Shira amanga wature. Biravuga ngo ndababwiza ukuri. Ndababwiza ukuri. Nanjye datandeka nkubwira arakubwira ngo arakubwiza ukuri. Nubwira ntabwo ari ukwi. Nuvuga, vuga. Nuvuga ngo wa musozi we shingukaho. Nuvuga ngo wa musozi we shingukaho. Shira amanga. Shira amanga. Shira amanga wo kwemera intege nke z'ubwoba. Shira amanga. Shira amanga. Satani aratontoma. Shira amanga. Shira amanga. Shira amanga afite urusaku gusa. Shira amanga uvuge atinya umuntu washize amanga. Shira amanga wature. Shira amanga. Tekereza ibintu kera byari bigiye kukwica. Tekereza ibyigeze gusakuza. Tekereza ibyigeze guhaguruka. Ariko Imana yawe irabirwanya irabitsinda. Uyu munsi urabishaka ukabibura. Iyabanye nawe cyagihe. Iyabanye nawe cyagihe niyo Mana. Rikeselebo. Shinguka wa musozi we. Shinguka wa musozi we. Shinguka wa musozi we. Shinguka wa musozi we. Ropese kotararabo. Reko sararabo refa. Shinguka shinguka. Ndashaka ko watura shira amanga. Shira amanga. Satani Yesu yaramuziritse. Yamwambuye imfunguzo. Mubwira ngo ntabwo uzankoza isoni. Ntabwo uzankoza isoni. Minsi nsigaje ntabwo nzakorwa n'isoni. Bwira Satani uti sinzakorwa n'isoni. Isoni zitankoze ntaramenya Imana. Isoni zitankoze ntarakizwa. Isoni zitankoze ntaramenya gusenga. Isoni zitankoze. Isoni zitankoze cyagihe. Isoni zitankoze wa mwaka. Isoni zitankoze cyagihe. Uyu munsi ndagutangariza ko ntabwo nzakorwa n'isoni. Mubwire ko zakorwa n'isoni. Ariko ukwereka ibizagukoza isoni. Mubwira uturabeshya. Ntabwo nzakorwa n'isoni. Ndagutangariza ko ntazakorwa n'isoni. Ndakubwira ko nge ntazakorwa n'isoni. Naho imyaka yaba imyaka ibihumbi ntabwo nzakorwa n'isoni. Rota sakararabo. Bumbura akanwa kawe. Bumbura akanwa kawe maze uvuge. Bumbura akanwa kawe wature. Atura ko abanzi bawe bose bakozwe n'isoni. Abyature. Vuga ngo abanzi banjye bose bakozwe n'isoni. Abanzi banjye bakorwe n'isoni. Abari biteguye ko nkorwa n'isoni. Abangabo uyu munsi bakozwe n'isoni. Atuza akanwa kawe. Abanzi b'urugo rwanjye bakozwe n'isoni. Abanzi b'umuryango wanjye bakozwe n'isoni. Abanzi baho nkorera bakozwe n'isoni. Abangambaniye bakozwe n'isoni. Abamemukiye bakozwe n'isoni. Rokatarabo. Shiramanga wature. Shiramanga wature. Shiramanga wature. Uyu munsi bakozwe n'isoni. Abanzi banjye bose bakozwe n'isoni. Byature ntacuba. Byature rimwe kabiri. Byature gatatu. Abanzi banjye bakozwe n'isoni. Ndatura ko abanzi banjye bakozwe n'isoni. Aho bari hose bakozwe n'isoni. Iki gitondo bakozwe n'isoni. Ndatangariza
ikirere cy'umwijima ko isoni zibakoze. Ndatangariza abarozi isoni zirabakoze. Ndatangariza dayimoni ko isoni zibakoze. Bakozwe n'isoni. Rokosararabo abari banteze bakozwe n'isoni. Abari banyitambitse bakozwe n'isoni. Abari banyandikiye bakozwe n'isoni. Abari batanze ruswa bakozwe n'isoni. Abari bangambaniye bakozwe n'isoni. Abari banteranyije bakozwe n'isoni. Abari bamvuze bakozwe n'isoni. Abari bampagurukiye bakozwe n'isoni. Rokararabo abinjiye muri dosiye yanjye bakozwe n'isoni. Abaje gusenya urugo rwanjye bakozwe n'isoni. Abaje kwinjira mu bana banjye bakozwe n'isoni. Abariye bitugukwaha mukozwe n'isoni. La posika talala keterebo. Uyu munsi ndababwira ngo mukozwe n'isoni. Ndatura mu isi y'umwuka ko bakozwe n'isoni. Bakozwe n'isoni muri iki gitondo. Bakozwe n'isoni. Laborakatarabo atura ko bakozwe n'isoni. Bideklare ko bakozwe n'isoni. Bihamye ko bakozwe n'isoni. Bivuge ngo bakozwe n'isoni. Bakozwe n'isoni. Dore igihe bahereye bakozwe n'isoni. La belevo la sandele yabo la gazigalala ayayayayayaya byaturuti bakozwe n'isoni. Byaturuti bakozwe n'isoni. Levora gray emaiza bray atura ko ubuzima bwawe ari bwiza uhereye nona. Atura ngo ubuzima bwanjye ni bwiza uhereye nona. Ubuzima bwanjye ni bwiza uhereye nona. Ubuzima bwanjye Deborah ni bwiza uhereye nona. Uhereye nona. Uhereye muri iki gitondo ndatangaza ko ubuzima bwanjye ari bwiza. Ubuzima bwanjye ni bwiza uhereye nona. Subiramo ko ari bwiza uhereye nona. Bisubiramo cyane ngo ni bwiza. Atura cyane ngo ni bwiza. Reba hirya ubabwire ngo ni bwiza. Reba hepfo ubabwire ngo ni bwiza. Uhereye nona. Ubuzima bwanjye ni bwiza. Tangariza ikirere cyose kibwire ngo uhereye nona ubuzima bwanjye ndi bwiza. Ndabwira munsi y'ubutaka ngo ubuzima bwanjye ni bwiza. Ndabwira abaperesi ngo ubuzima bwanjye ni bwiza. Uhereye nona ubuzima bwanjye ni bwiza. Abibeshyaga ko burangiye ubuzima bwanjye ni bwiza. Ubuzima bwanjye ni bwiza. Ubuzima bwanjye ni bwiza. Atura ko urugo rwawe ari rwiza. Subiramo ngo urugo rwanjye ni rwiza. Atura ngo urugo rwanjye ni rwiza. Abana banjye ni beza. Atura ko umugabo wawe ari mwiza. Atura ko iby'urugo rwawe ari byiza. Atura ko ubucuruzi bwawe ari bwiza. Satani mubwire ko ari bwiza. Roparakirebo ubucuruzi bwanjye ni bwiza. Reposekrebo aho ncururiza ni heza. Aho nkorera ni heza. Aho ntuye ni heza. Aho nicaye ni heza. Rabarakerebo byature ko ari heza. Byature ko ari heza. Lebelelegelebo byature ko ari heza. Urakasararabo urabarakasarabo urabababarekerebo. Wikwita ku bigutera ubwoba. Wikwita ku majwi agutera ubwoba. Wikwita ku byo Satani yakoresheje. Orakararabo senya iryo terabwoba yazanye. Risenya iryo terabwoba wumvishe. Senya iryo terabwoba. Rekesererebo refararakirebo. Nta kintu Imana yaguhaye imbaraga z'ururimi. Witwita ku bavuga ngo intambara. Vuga ngo intambara irarangiye. Intambara irarangiye. Wivuga ngo bazapfa. Oya bazakira. Rararararabo rakasararabo retorerebo. Wivuga ngo barapfuye bararangiye. Hoya bazabaho. Ratararabo. Ore barava. Hallelujah. Hallelujah. Ndashaka ko watura. Atuza akanwa kawe. Atuza akanwa kawe ko ntacyo uzaba. Ntacyo uzaba. Nge Deborah ntacyo nzaba. Atuza akanwa kawe ko ntacyo uzaba. Atuza akanwa kawe ko ibigera ku bandi bitazakugeraho. Atuza akanwa kawe ko ibica intege abandi we bitazaguca intege.
atuza akanwa kawe kubisenya abandi we bitazagusenya, atuza akanwa kawe ko ibyo byose bitazakugeraho. Rofa raraborevai urakasaraborevai urebobosere krai mendere revore brai urakasarabore. Witinya kuvuga, witinya kuvuga. Urakasarabore avuga ngo nge Deborah ndi igiti kitanyeganyezwa, atura kuri igiti kitanyeganyezwa, atura kore bore vai atura kutanyeganyega. Rerere kore vai bibwire ngo ntabwo nyeganyega, nge ntabwo nyeganyega, nge ntabwo ndi umuntu nyeganyezwa n'ikibonetse cyose. Rokerere vo vuga ngo uhereye nonaha ndi umutsinzi. Atura kuhereye nonaha uri umutsinzi, atura kuhereye nonaha uri umutsinzi, atura kuhereye nonaha uri umutsinzi, atura kuhereye nonaha uri muzima, atura kuhereye nonaha ukomeye, atura kuhereye nonaha unesheje. Atura rabrai zo prai byari biri imbere yawe. Harura harura rakarabo vuga ngo ndaharura, ndaharura icyo satani yari yashyize imbere cyose, ndaharura, ndaharura icyo abadayimoni bari bashize imbere, ndaharura, ndaharura icyo abagome bashizeho, ndaharura, ndaharura ibyo abarozi bashizeho, ndaharura, ndaharura ibyo abanyamashyari bashizeho, ndaharura, ndaharura mu izina rya Yesu. Ndaharura by'abagambanyi bashizeho, ndaharura iby'isi y'umwijima yashizeho, ndaharura ibiri imbere yanjye byose, inzira yanjye yose ndayiharuye. Ere cry Uwiteka waremye ijuru n'isi, nge Deborah ndangije guharura. Mu kwizera ndaharuye, data ndaharuye. Aturuvuga izina ryawe uvuge ngo ndaharuye. Uyu munsi ndaharuye data, igitondo nzindutse mparura. Bwira Imana ngo nzindutse mparura, nzindutse mparura, dore nzindutse mparura. Muri iki gitondo ndaharuye data, ndakwinginze ngwino ugendane nanjye, emera ugendane nawe. Muririmbyi aririmba neza ngo nyemerera ngendane nawe, ayiwe ngo nyemerera ngendane nawe, Uwiteka unyemerere ngendane nawe, ngo nyemerera ngendane nawe, ngo nyemerera ngendane nawe, ngo nyemerera ngendane nawe. Bwira Imana ngo nyemerera ngendane nawe. Dore nzindutse igitondo cyose mparura, dore nazindutse kare cyane mparura, dore nzindutse mparura. Inzira yose ndayiharuye, aho nari kunyura ndaharuye, mu isi y'umwuka ndaharuye. Nyemerera ungendane nanjye, sohoza isezerano wavuganye nanjye. Bwira Imana ngo sohoza rya sezerano wavuganye nanjye kuzanjya imbere. Bwira Imana ngo wavuganye nanjye kuzanjya imbere, ahataringaniye ukaharinganiza. Ngwino ugendane nanjye mwa, ngwino ugendane nanjye mwa. Aya masaha ari imbere ngwino ugendane nanjye, aya masaha ari imbere ngwino ugendane nanjye, ugendane nanjye ahataringaniye uharinganize. Iyi minota iri imbere ngwino ugendane nanjye, ahataringaniye uharinganize mwami. Aho ndi bukandagire hose bona umugisha wawe, aho ndi bukandagire hose bona ibyanjye mwami. Ndangije guharura data, ndangije guharura. Haleluya, haleluya, haleluya. Juharura kandi ubwira abantu bagenzi bawe, urarika bagenzi bawe, urarika bagenzi bawe. Mu kurarika bagenzi bawe imiryango izajya igenda ifunguka, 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 hirya no hino ifunguka. Urabra ifunguka mu izina rya Yesu. Uko uzajya wumva hari aho ugeze, hari undi nawe uzifuza kuhageza, aza gukuraho wari urugira ahandi ugera mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana iguha umugisha wowe uza kwifuza gutura amaturo ayishimwe, icyacumi, icy'umwuka kuyobora. Uraza kubona momo yo guturiraho, uraza kubona telefone yo guturiraho kubari hirya no hino. Imana iguha umugisha, iguha umugisha. Wowe urabikora ubikunze, turabizi ko data arabiguhera umugisha. Rambura ibiganza byawe aho uri nawe, tukwatureho umugisha w'Imana. Wowe ubikoze ubikunze, Imana irabiguhera umugisha. Tukwatureho umugisha w'Imana. Ntukajye, Bibiliya avuga ngo nimungeragereshe icyacumi n'amaturo, murebe uburyo nkuri nyatsi na kagungu mu byawe. Uko uzagerageresha Imana ibyawe, hari kagungu izakuraho, hari nyatsi izakuraho, hari ibyo izagenda ikuraho mu izina rya Yesu. Wature ngo ndi umutunzi, atura, atura nabyo byature. Atura ngo nge ndi umutunzi, atura ngo ndi umutunzi, atura ngo ndi umukire, atura ngo ndafite, atura ngo ndakomeye, atura ngo ibiganza byanjye n'ibinyamugisha, atura ngo ibyo nkora n'ibinyamugisha mu izina rya Yesu.
ndatura ko akazi kawe ari akanyamugisha mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Hama nufata ituro ryawe urisengere. Ijambo ry'Imana avuga ngo amaturo yanyu azafungura inzira. Haleluya. Mu bizafungura inzira n'amaturo yanyu arimo, mu bizaharura inzira. Biravuga ngo azafungura inzira zo guhura n'abakomeye. Hari ukomeye ukeneye mu buzima bwawe, hari ukomeye ukeneye kugira ngo ugere aho ugera. Umuntu wakomeye nawe araza gufata kugira ngo ubashe gukomera. Hari imiryango irafungurwa n'amaturo yawe, hari imiryango iri bufunguke. Ubikora ubikunze uzabigororerwa. Zamura ibiganza byawe tukwatureho umugisha. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Nawe aho uruvuga ngo amina. Imana iguha umugisha mu majya no mu maza, Imana iguha umugisha mu bigega byawe, Imana iguha umugisha ukorera, Imana iguha umugisha mu byo ukora byose. Ibiganza byawe bihure n'abanyamugisha. Imana iha umugisha urubyaro rwawe, Imana iha umugisha imbuto zo mu nda yawe, Imana iha umugisha ibitekerezo byawe, Imana iha umugisha future yawe, Imana iha umugisha ibyawe mu izina rya Yesu. Reka urugo rwawe ruhabwa umugisha, reka intambwe zawe zihabwa umugisha, reka uhure n'abanyamugisha mu izina rya Yesu. Turatura kuri umunyamugisha, turatura ko uhawe umugisha, uhereye none uhawe umugisha. Amavuta y'umugisha kubayeho mu izina rya Yesu, uhawe umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Tujye duhura buri gitondo saa 12. Ugira abantu benshi ubwira saa 12 babe bari kuri second chance kugira ngo duharure inzira, duharure inzira. Haleluya. Biragoye kwinjira ahantu hadakubuye, hadakorobye, hadasa neza. Iyo umuntu azindutse agakaraba asa neza, iyo umuntu yibrosheje yumva afite ubuzima. Nawe jya ubanza uharure mu isi y'umwuka, jya ubanza uharure ubashe gutambuka. Gira abantu 2 3 kangura wabwire ngo zinduka uharure, byuko uharure mu izina rya Yesu. Byuko uharure inzira. Buri wese hari aho yifuza kwinjira, buri wese hari aho yifuza kugera, buri wese hari aho yifuza kugera. Byuko uharure inzira, byuko uharure inzira. Muri uku guharura inzira uzahabonera imbaraga, muri uku guharura inzira uzahabonera inzandiko, muri uku guharura inzira uzahabonera imfunguzo, muri uku guharura inzira uzahabonera byose mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguha umugisha rero. Ndatura ngo uhabwe umugisha, ndatura kuri umunyamugisha, ndatura kuri umunyamahirwe. Igihe cyose uzajya umbona imbere yawe jya uvuga ngo ndi umunyamahirwe. Haleluya. Ndatura kuri umunyamahirwe, nawe byiyatura uvuga ngo nge ndi umunyamahirwe mu izina rya Yesu. Amateraniro yacu yasorejwaho, asorejwa ahangaha. Reka duhure ejo saa 12. Shalom, shalom, shalom.